n'ibirori binyuranye byongeye byaje twabyinye waba ufite ubukwe waba ukeneye inteko zinyuranye maitre Sibobo arahari kubera ibyo byose ateka inteko zisaga 1500 waba rero ufite ubukwe haba ari mu rugo haba ari muri hoteli haba ari mu matente ahantu hose hanyuranye mutumire arabigukorera nimero ze n'izi ngizi ubundi umuhamagaye byose bibe barabara umwihariko ukeneye pizza agukorera pizza speciale burete zo ziri speciale
arazi gukorera akanazi kugemurira aho uri hose ufite alimentation wakira abantu ibyo byo rwose mubwire arazi gukorera azi kugemurire muvugane uburyo muzajya mukorana burete metere sibobu byose arabibakorera inyama z'amoko yose inteko z'amoko yose yaba ari izo muri Afurika izi Burayi izo mu Bushinwa inyarwanda none by'umwihariko byose ni metere sibobu nimero zingizi muhamagare byose arabigukorera turabakunda cyane cyane ntiwagirwa rero kujya kuri channel ya YouTube yitwa Intobo TV Rwanda Online ibafite ibintu byose za filime ibiganiro binyuranye nawe uramutse ufite ikiganiro ushaka kugira ngo uganirize abandi inkuru ushaka kubwira abandi kubyakubayeho ufite ushaka gutabariza byose nabyo turi gukorera aho uhamagara kuri 0728 61 916 0728 61 916 Intobo TV Rwanda Online turabakunda cyane cyane.